Sekafa. Reka tujye mu Nzove ku munsi w'ejo nibwo twavugaga ko bagomba gusubukura imyitozo yarasubukuwe ngiye kubona mbona Mbega azanye n'umutoza Afahamia mu modoka y'umutuku niwe wamuzanye rwose ku myitozo anakorana imyitozo na bagenzi be yambaye nimero 9 mu myambaro y'ikipe ya Rayon Sport hanyuma kandi ni imyitozo yagaragayemo Yousou Diagne nubwo yakoreye ku ruhande onagakora utwitozo twe wenyine ni imyitozo yarimo Aimable Sabimana hanyuma kandi ni imyitozo yagaragayemo Ngagne nubwo wabonaga ko we afite umutoza nyine ku ruhande nawe ari kumukoresha wenyine ariko by'umwihariko kubona focus iri kuri Riavi kwabonaga utwitoza akora aratsindagira kuri Riavi akaba ari washyira imbaraga zose ubundi agateresha ukundi kuguru umupira ni inkuru nziza ku Rayon kubamenye imyitozo yabaye ku munsi w'ejo mu Nzove kubona Yousou mbere bamubonye yageze i Kigali ariko noneho kubona mu myitozo ariko haza urujijo kuri Mbega ngira ngo wenda kuri abo bakinnyi ugiye ugarukaho ngewe wanashatseho amakuru ni umuvandimwe Ngagne abantu bamubonye yari wakoreshwa imyitozo n'uwitwa Claude ni team physio Claude ni umuntu w'umuhanga cyane mu bintu bya physiotherapy yarabyize niyo uganiriye n'abantu babimazemo igihe rwose bakubwira ko ari umwe mu basore bari kubyitwaramo neza niyo ari gukoresha rero Ngagne abantu barabyibuka neza cyane ko yavunitse mu kwezi kwa kabiri avunika byari kuri joro ya 18 ikipe ya Sport ikina n'Amagaju baranabyibuka neza cyane ko yavunitse afite ibitego 13 icyo gihe Ngagne iyo ugiye kureba nk'uko muganga Claude uriya abantu barebye ariho abisobanura rwose yagiye anatanga n'ubutumwa no ku banyamakuru bamuganirije n'abagatera abanyamakuru hari igihe muvuga ibintu ku maradiyo mu bitangazamakuru mugasa nkaho rwose mwumva ko nta bumenyi wenda buhagije cyangwa se mwakagombye gusobanuza cyane kurushaho ati iyo umuntu yagize imvune nk'ingi ya ACL bakamubaga ati ukagenda ukavuga igihe azagarukira ukagenda uvuga ngo gutya na gutya ati ntago biba ari ihame ati ahubwo ni ibintu bikorwa mu mafazi ukuvuga ngo iyi mvune Ngagne yagize urumva umuntu avunitse mu kwa kabiri no kuvuga ngo tariki 24 z'uku kwezi kwa 9 zaba yujuje amezi 7 ubundi bakubwira ko umuntu wagize ACL iriya mvune y'ivi akabagwa agakorerwa operation akira neza gukira neza byaragenze neza recovery byose byaragenze neza ibintu byose byaragenze neza na amezi 9 ubwo no kuvuga ngo bashize 7 no kuvuga ngo bashize 7 Claude arongera atubwira ati ari ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza Oxford nimwe muri kaminuza za mbere ku isi y'Abongereza basanze abantu bagize ikibazo cya ACL bakabagwa abatlete abataragejeje amezi 9 bagatangira bakagaruka mu kazi bakagaruka mu kibuga mbere y'amezi 9 muri 6-7 80% barongeye bagira ikibazo cya ACL nuvuga ngo barokotse ni 20 nibo basurvivinze ibyo ngibyo ariko ugarutse mbere y'icyo gihe cyateganyijwe cy'amezi 9 amahirwe 80% nuko ubuzongera ukagira icyo kibazo kubera ko baragarutse dinifaso premature itarakira imburagihe ndabikunze nuvuga ngo rero urebye ibi bintu arimo gukora Ngagne ageze muri phase iri hagati y'amezi 6 ni phase ya kabiri iri hagati y'amezi 6 n'amezi 8 ari gukora icyo bita pyrometrics na pivoting nuvuga ngo ni ya myitozo mwabonaga akora ahagaze ku ivi rimwe azamura utuntu agenda akora utuntu nuvuga ngo ni imyitozo irushaho gukomeza hari ahantu hakarushaho kumera neza kubera ko abaganira na Ngagne arakubwira ati ngewe ntago mbabara ariko kugura iyo ngira gutya manumva harimo akantu kumeze nk'uko nyine ntago muvuma imeze neza yangu ni kwa kuriho nuvuga ngo ntiharakomera nuvuga ngo rero muri icyo gihe kingana n'amezi 9 ubundi Ngagne kumubara neza ni mu kwezi kwa 11 nibwo azagaruka mu kwezi kwa 11 hagati y'iminsi 50 n'iminsi 60 mu kwezi kwa 10 urakoze cyane ntacyo nishimiye nge nuko n'abaganga babitekereza kuko uyu n'umukinnyi yahari Rayon Sport azicyo ayimarira icya kabiri babonye ko yivara hari ejo bundi muri match yagize ya Vipers si n'uburyo bw'imitsindire tusanzwe tumuze mu buryo bw'imihagararire ibitega ashaka kwa grandisana nk'icumi muri saison bagize imana uyu mundi kumana Sumane Ke Garden nawe akababera mwiza
cyaba ari igihe cyo gutegereza neza Ngagne muri icyo gihe azaba yaje neza kuko kongera kwita umubura akajya muri njari nanone iyi mvune igarutse inagaruka kuri ya mezi menshi rero birasaba ko amwitondera bakamuturisha poste murumva mwataka n'umuntu uri mu madore menshi agongana n'abadefanse n'amakuru adversaire afite amakuru ko umuntu uje ari umwataka ashobora no kongera akagukora hanyuma nka Big Bero we wari wamukomojeho ngo turavuga ku bataka tubavireho rimwe ntabwo birakunda ko akina Rayon Sport ariko kudakunda ntabwo wenda ari uko amafaranga atayahawe cyangwa ikindi nta byangombwa afite bimwemerera kwandikwa nk'umukinnyi wa Rayon Sport. Umva se nkubwire amakuru ava indani mu Nzove Big Bero nta no kuvuga ngo gushaka ibyangombwa cyangwa iki ibyo na Rayon Sport byararangiye ahubwo Big Bero kuko agomba gusubira mu rugo yasabye muri Rayon Sport ko bamufasha akaba akora imyitozo nk'umukinnyi wo kugira ngo yicare adafite ahantu akora imyitozo naho ubundi rwose gahunda yari agomba kugenda Bero uravuga ngo uyu munsi turi tariki 9 azagenda tariki 9 ku 9 nibwo azagenda yaravuze ati nk'abantu twabanye nta kibazo dufitanye reka mene kuratize ariko bavuga ko aramutse abonye ibyangombwa hari ADSMP bakamuha ibyangombwa ngo n'amarezi leta mu kwezi kwa mbere yagaruka mu Rwanda muri Rayon Sport ariko nundi babanye neza reze nambaye umwambaro nta n'ikintu cyane amubuza kugaruka munyemerere ariko hagati aho umukino ejo twavugaga ko uza gukinwa kuri wa gatanu nabonye ku cyumweru kuko stade KPS izakoreshwa n'abana bari gusubira ku ishuri nicyo kibazo hanini cyabayeho kuko no bahuriza abanyeshuri match ku cyumweru ibiciro byagiye hanze ngira ngo abantu babibonye turi kureba ibiciro ikipe Rayon Sport yimuye ibiro ofisi yayo ntabwo ikiriziniya iri mu Nzove urumva hari abagiye mu Nzove ikipe n'aba staff n'iki byose ariko abandi bazasanga hano Claude Gakwaya nuvuga ngo abayobozi nyine bo muri committee executive bose bazajya hamwe n'uriya mushinga wabo w'akanyenyeri nahoze ngo bazakorera hano muri Kacyiru sinamenya ngo ni Kacyiru hehe ariko nano Kacyiru kuko nyine injoro na nyuze zini aho bakoreraga nsanganditso ngo Maison Alloué mwangu inzu irakodeshwa nta kintu kimwe cya Rayon Sport gisigaye urumva uyu match rero kuyinjiramo ni ugukanda akanyenyeri 662 700 akanyenyeri 772 urwego urumva ko akanyenyeri 772 ko kagarutse Sami mwaramutse mute uyo ejo watubwiraga ko mwaramukanye imvura nyinshi ariko finally twaje kubona amashusho yuko ikipe y'u Rwanda Amavubi bakoze gym na nimugoroba bagiye gukorera imyitozo ku kibuga kuri stade bagomba no kuzakiniraho umukino nyirizina uyu munsi mwaramutse mute bimeze bite utugarukire no ku myitozo ku munsi w'ejo twaramutse neza bitandukanye no ku munsi w'ejo habyutse imvura yagejeje nimugoroba ariko kuri uyu munsi ntabwo imvura yigeze igwa ndetse urabona ko ni ikirere gisa neza ikirere gituje ariko nanone kirimo ubukonje bitandukanye n'ubushyuhe twahasanze kuva twagera Lagos ndetse no muri uyu mujyi ariko ubona ko muri no mujyi byibura bitandukanye ni Lagos hano hari ubukonje hanyuma ku munsi w'ejo bakoze gym nk'isaha imwe n'igice ubundi bajya kuruhuka nimugoroba bakoze imyitozo y'amasaha 2 twagiye ku kibuga ni ikibuga kiri hanze ya stade ya Godswill Pabio ikibuga bazakiniraho ariko bari gukoresha ikibuga cyo hanze nka bira bibuga abantu bazi kuri stade Amahoro ikibuga cyo hanze nicyo barimo barakoresha bakoze imyitozo navuga ngo itarimo tactique cyangwa iki kwari gukora kuri baro kuko bari bamaze igihe navuga ngo nk'umunsi w'urugendo ndetse n'umunsi w'ejo mu gitondo ntabwo bari bakoze kuri baro basaga nkaho bari gukora kuri baro gusa mu buryo bworoheje areba abakinnyi hano ikaza abakinnyi bashya kuri uyu munsi ntekereza ko ari baraza gukora imyitozo navuga ngo iri intense gahunda y'uyu munsi ihari mu kanya nabwo baratangirira muri massage abakinnyi baraza kujya muri massage babiteho hanyuma ya massage baraza gukomereza mu myitozo gahunda ukuntu imeze hagati ya 2 na 3 n'igice ni breakfast mu gihe ku isaha y'isa 3:40 kujya ku isaha y'isa 4:20 baraza kubakorera massage hanyuma saa 4 n'igice bagiye muri gym ubundi saa 6 n'igice bagiye gufata amafunguro baruhuke ntekereza ko nanone turaza gusubira ku kibuga cy'imyitozo ku isaha y'isa 9 n'igice tugere ku isaha y'isa 10 zinaha bakora imyitozo ubundi iyi myitozo y'uyu munsi ntekereza ko ari iraza kubirimo ibyinshi
byinshi bitandukanye, imyitozo intense irimo amataktike, ndetse umuntu akaba yanatangira no kureba noneho ni bande azakoresha. Urabona ko ku munsi w'ejo bari kwita ku myitozo y'imbaraga cyane, bareba ukuntu birukanka mu kibuga, bakora kuri baro gakeya bakirukanka. Ntekereza ko uyu munsi aribwo baraza gukora imyitozo ya nyayo. Yego Sami, ngira ngo imyitozo yo ku munsi w'ejo yari imyitozo ya mbere, noneho groupe yose yuzuye abakinnyi 24 nk'uko umutoza yifuje kuba ari kumwe nabo. Harimo abakinnyi bashya mu kipe y'igihugu nka Mukuju Christian, Diagne Maes, ntabwo abantu bari bamuherutse. Wenda nubwo imyitozo kwari gukora kuri baro, ariko hari icyo wenda wabonye kuri aba basore barimo abashya, hari n'icyo wenda no muri coaching staff baganira n'abandi bari mu ikipe imbere baganira kuri aba bakinnyi cyane cyane bashya. Niki wenda babwira abanyarwanda kuri aba bakinnyi bashya cyane cyane nka Mukuju Christian, abanyarwanda bamwitegeho iki bijyanye n'uko maze kumubona wenda mu myitozo ya mbere, n'icyo bamuvugaho? Ni abasore ubona ko bafitiwe icyizere n'umutoza, ni abasore kandi ubona ko bari sharp, bamaze kwiyakira muri groupe, kuko ni groupe ubona ko yiganjemo abakinnyi nanone bakomotse hanze, ubona ko hari ukuntu bahita biyentegra mu buryo bworoshye. Umutoza bafitiye icyizere, kuko iyo uganira n'umutoza akubwira ko afite gahunda yo kuba yakoresha abakinnyi baturuka hanze, kuko aba atekereza ko aribo bagize wenda encadrement ihagije, akakubwira ko bafitiye icyizere ndetse n'abandi bazaza mu rwego rwo kugira ngo anafungure n'imiryango n'abandi, ndetse n'interese n'abandi bakiye bafite aho bahuriye n'u Rwanda kuza kurukinira. Ubona ko ari kumwe nabo cyane, arabaganiriza nabo mu kibuga, ukabona ko ari abakinnyi bafite ijambo ry'umutoza, ukabona ko bafite iyo morale ndetse na confidence yakora kuri baro, ukabona ko ni umuntu ufite ikintu yavuganye n'umutoza uko byagenda kose. Dutegereje kubareba noneho mu myitozo irimo amataktike menshi, turebe ukuntu bashobora kuba bakora wenda ibyo umutoza babwira, uko bashobora gukoreponda ku myitozo y'umutoza. Dutegereje mu myitozo y'uyu munsi cyane kugira ngo turebe neza noneho niba hari n'abatekerezo wenda kuzajya muri 11 babanza mu kibuga. Ubushize Nepo yaragize umugisha wo kubona abo bakinnyi ba Nigeria, bamwe batungura no kubona azina amazina yabo yose. Wowe wabashije kubona Nigeria nabo batangiye imyitozo cyane ko n'ubundi bari aho hafi ya hoteli u Rwanda rucumbitsemo? Cyane rwose twahuye dusohoka, twahuye dusohoka kuko barimo barakora nyuma yacu. Bo bakora saa 12 mu gihe Amavubi bakora saa 10 ujya ku isaha saa 12. Bose twahuye, imyitozo yabo iri open, abaturage baba hari babahamagara amazina, mugahura aho ngaho nabo bagenda bifata amaselfie n'abafana. Ni ikipe ubona ko yifitiye icyizere, bafite icyizere, barabizi ko gutakaza inota iryo ari ryo ryose bashobora kuba basezererwa. Ubona ko hari concentration ihagije, ndetse n'abaturage baba basaba bavuga ati nta bintu byo gukora amakosa. Ubona ko ni ekipe ya Nigeria, bakinnyi benshi bahinduye ama ekipe, bose murahura ukabona ko abaturage barimo barababwira message bavuga ngo gutsindwa ntabwo birimo, ariko nanone bafite ubwoba kuko u Rwanda ubwo ruheruka hano rwarabatsinze. Ese wa mugani, mbere yuko muhaguruka iminsi mike rwose, mu gihe abatoza bari batangiye guhamagara abakinnyi bazifashisha, ibitangazamakuru mu gihugu cya Nigeria byavugaga ko umutoza ari kurebana y'ingwe na federation ndetse na ministeri ya siporo yaho, kubera ko hari amakuru yuko bashaka kumwirukana. Bakavuga ati ni gute batakubahiriza amasezerano yanjye, ko hari amakuru yavugaga ko n'uyu mukino n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ashobora kutawutoza, nawe akababwira ati niba tubahiriza amasezerano nanjye ntago tuzamerana neza. Ikindi akaba ari amakuru yuko impamvu babajyanye uyo no kugira ngo bahungishe igitutu cy'abafana ba za Lagos n'ahandi hose. Ubu noneho ku ruhande rwa Nigeria ni iki kiri kuvugwa aho ngaho, yaba ari ku kibuga ndetse n'ibitangazamakuru byabo? Barabizi ko kutabona amanota atatu ari ugusezererwa. Umutoza wabo Eric Sher yagize performance mbi muri shani, byahise bisa nkaho bisembura izindi resulta mbi zose yagiye agira. Hanyuma kuba bakinira muri iyi migi itari Lagos cyangwa se ibe Abuja, byo ntekereza ko mbere byari mite, cyangwa se wenda ari uko ari nako batinyaga wenda ibikorwa by'abafana bashobora kutishimira resulta, kuko iriya migi ya za Lagos yo usanga buri wese afite ijambo, ashaka kugira icyo avuga kuri equipe nationale. Bitandukanye na hano babona abakinnyi babakumbuye, bagashaka kubakira nk'abakinnyi b'abastari babo basanzwe babakurikirana. Ariko nanone ugiye kureba kuri FIFA, stade imwe yemewe muri iki gihugu cya Nigeria kingana gutya ni stade ya Godswill Pavilion, niyo stade yonyine
yonyine yemewe na FIFA iri muri iki gihugu cya Nigeria. Niyo mpamvu bahisemo kuzana, ariko na mbere yuko wenda bazana ibyo byo gushyiraho kondisiyo z'amastade n'ubundi Nigeria ngo bagiye batinya ibikorwa bitandukanye by'abafana ba Lagos iyo batsindwa kwa ko baba expecting akaba abakinnyi bakina muri za Seno za Fulham n'andi makipe akomeye ku mugabane burayi bagomba gutsinda buri wese. Iyo batabonaga resultat ngo habaga ibikorwa by'urugoma, niyo mpamvu bahisemo kujyana muri no migi navuga ngo ituje, kuko uri nko muri no mujyi ni imijyi iturije bitandukanye no muri Lagos ubona buri wese yirukanka, buri wese nta muntu ushaka guhagarara ahantu hamwe. Ariko ntekereza ko ari cyo kintu wareba noneho mu bivugwa n'abaturage. Icyambere Eric Shere kuva na mbere bamuha akazi ntabwo bari bamufitiye icyizere ugereranije n'abatoza babifuza ko batozwa nabo. Barakubwira ati abakinnyi dufite n'abakinnyi bakwiriye kuba batozwa n'umutoza ukomeye nka Hervé Renard. Aba batoza bakomeye ba Hugo Bruce bagiye batoza ibihugu bitandukanye ku mugabane wa Afurika bakabaha ibikombe bya Afurika, ndetse ubona ko ari abatoza bafite icyo gitinyiro kugira ngo n'abakinnyi babaha icyo cyubahiro bigendeye ku mazina bagiye bakora mbere. Ati gufata umutoza wananiwe ikipe y'igihugu ya Mali, umutoza ubona ko nawe akishakisha hano ukamuha ikipe y'igihugu irimo abasitari bameze gutya, bakakubwira ko ari jya akora nka line up ishingiye ku mazina y'abakinnyi apana kugendera ku buhanga nuko bari kwitwara mu kibuga. Bakubwira ko batamufitiye icyo cyizere, ariko nanone nawe abizi ko mu gihe batabona qualification y'igikombe cy'isi yahita asezererwa. Bafite icyizere ko Afurika y'Epfo bazayikuraho amanota 3 kubera umukino na Lesotho, banyuma bakaba bati turatsinda u Rwanda tunitsindira ikipe y'igihugu ya Afurika y'Epfo, hanyuma duhite tuyijya imbere tujye mu gikombe cy'isi. Ariko nabo barabizi ko cyane cyane nko ku kibuga cy'indege ahantu hose twacaga bakubwira ati nizere ko mu bibazanye atarimo kongera kudutsinda, kuko nabo barabizi ko u Rwanda twigeze kubatsindira hano. Niyo mpamvu ubona ko abaturage baratekereza kuri ekipe yabo, ariko bakagira n'ubwoba kuko u Rwanda rwigeze kubatsinda kari mu gihe cya vuba. Reka tugushimire cyane Samir, nawe ujye kwitegura. Urakoze cyane. Urakoze. Ku munsi w'ejo tuzongera tuganire na Samir, kuko ejo ntekereza ko azaba yamaze no kumenya nibura probable lineup. Ejo kuwa gatanu. Gusa ikintu navuze gikomeye buri ikipe y'igihugu ya Nigeria, bano baturage bo mu mujyi basa nkaho ngo ntibajya bakangwa ngo uri umupro rwose. Iyo baje barimo banabatuka rwose, kuko kenshi usanga n'imiryango yabo baba ari abasirimu barayikurikiranye, bati wewe kwa runaka rwose ntacyo dufasha, ngo batocaringa cyane ku buryo nkanga mu cyaro uzi ko abanyanigeria ukuntu buzura ku ikipe y'igihugu yabo ugira ngo bayibonye bundi bushya, basaba inkweto, basaba jezi, biba ari ibintu ubona nyine batumva kabisa. Hanyuma amasogonda makeya kuri ikipe y'igihugu ya Nigeria, ibyo Samir avugaga ko abakinnyi benshi bagiye bahinduranya ama ekipe, nyirango ni kimwe mu bintu bishobora kuzamotiva Nigeria cyane. Urumva umukinnyi wahinduye ekipe kwitwara neza muri nationali hari agaciro bimwongera no muri club ye. Nk'ubu abantu barabizi neza ko hari umusore witwa Tolu Arokodare, umusore w'imyaka 24 yakinaga muri ekipe ya Genk, yamaze kugera muri ekipe ya Wolverhampton Wanderers. Ni umwe mu basore waciye mu ekipe agiye atandukanye, yanyuze muri Latvia muri za 2018, aho ngaho araza ava muri Genk aza muri ekipe ya Wolves. Ariko abantu baranabibonye ko Samuel Chimerenka Chukwueze, uyu musore nawe w'umunya Nigeria, abantu baramenye cyane muri ekipe ya Milan AC, yamaze rero nawe kwiyongera kuri bagenzi be muri Fulham yohereje abanya-Nigeria 3, Alex Achuka Iwobi, Kevin Chinedu Basi ndetse na Samuel Chimerenka Chukwueze. Hanyuma arundi musore w'imyaka 30 witwa Cyril Kolawole Desaz, akari umusore wavuye muri ekipe ya Panathinaikos mu gihugu cy'Ubugereki.